Aha, iyi YouTube channel ndashaka ko tuzaya tushyiraho ibintu byinshi bitandukanye kuko ahanini ndi umuntu ukunda ibintu by'umuco nyarwanda. Kera nkiri umwana nakundaga gusoma ibintu byose mbonye, byose binyuzeho. Nkaba ngira ngo uyu munsi dutangiza akantu ko kujya twisomera insigamigani, kuko hari igihe ushaka insigamigani ugashaka gusobanukirwa ibyo ari byo ukabura ahantu bikura. Ngira ngo wenda umuntu ubikunda abe yajya abisanga kuri na YouTube channel ya Parik Patrick. Mbere rero yo gutangira gusoma wenda insigamigani imwe ku yindi, ngira ngo twabanza gusobanukirwa icyo insigamigani ari cyo. Ubundi bavuga ko insigamigani ubundi bavuga ko ari zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugiro, mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko rero amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ahanini umugani ufatwa nk'ipfundo ry'amagambo atonze neza. Gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya. Mbese muri make umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ryo ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda, aha rikaba riba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya kwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe bihumbi. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagemuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, imyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana aha n'aha. Bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki ku buryo ubu n'ubu cyangwa se bitya na bityo. Aha ngaha twavuga ko kandi insigamigani ifite ingeri ebyiri. Izo ngeri ebyiri, iya mbere ikaba ari insigamigani nyirizina, iyindi bakaba bavuga ko ari insigamigani nyitiriro. Duhereye ku nsigamigani nyirizina, ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati ndatega zivamo, nka Rugaju rwa Mutimbo ati nguye mu mato, nka Nyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara, nka Nkana ya Rumanzi atarigiza nkana, nka Bajeyi ba Sharangabo bati yarezwe Bajeyi. Bene abo nibo nsigamigani nyirizina. Abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo, naho babiri bandi babaye imvano yayo. Naho insigamigani nyitiriro nizo ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani. Mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti harya ko kuvuga ari ugutaruka nk'iriya musheru ipfana iki na mutamu. Aha ngaha bagiye bakunda gusoma kano kantu bagenda bakamenya ati impyisi yagiye bagiye kuyisabira imisango y'ubukwe irakora iravugwa bigeze hagati ari koko kuvuga ari ugutaruka harya musheriri yipfana iki na mutamu. Ikindi nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju itimbatera karaha nk'igikeri mu myururu bati igikeru utahe n'intashya kiti mfana iki n'ibiguruka. Burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye ayo magambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubashywe. Abo bantu baba barabahishiriye kubera imyanya baba bafite mu gihugu cyangwa mu muryango wubashywe.
si byo ubwabyo byivugiye ayo magambo urumva urabizi ko inyoni ntivuga impyisi ntivuga ariko barabiyitirira aha reka tugaruke rero ku cyo bita imirangururire y'insigamigani barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa iyo gacamigani we yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani bati umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se nyiranaka bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwigano Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cyabunguraho mu bibungo bya mukingo mu nduga na bugabo wo mu bugesera hasaga mu mwaka w'1600 ku ngoma ya Mibambwe Gisanura wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera ubugesera agakuza bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri iyo rero maronko ajemo kirogoya yavutswa nyirayo nibwo bagira bati arimo gishegesha ntavura ubwo baba bigana bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo ati arimo gishegesha ntavura ngira ngo rero ahangaha dusobanukiwe insigamigani icyo ari cyo ingeri z'insigamigani ko ari ebyiri inyitiriro na nyirizina tunavuga ku mirangururire y'insigamigani nkaba ngira ngo noneho tuzagende ubutaha tugenda kuri buri nsigamigani tuyisoma tuyisobanukirwa uwagira ikibazo nawe kandi yazambaza kuri YouTube channel ya Parek Patrick ngira ngo ndabashimiye ubutaha tuzageza tuvuga ku nsigamigani ya mbere ariyo tuzahera kuyitwa akebo kagiwa mugarura ubaye ufite n'indi nawe wifuza ko twagufasha gusobanukirwa cyangwa wabuze wenda wambwira nkari gushakira nkari gusomera sawa ndabashimiye naho utaha.